Numukino wari ugoye, numukino wari ugoye, twe dufite ama match make, twe tumaze muri mazigiye muri competition. Ariko ndashima Imana resultat twabonye kandi twakina umupira mwiza. Uburyo twatangiye avec deux attaques de pointe, tugize mu minota ya nyuma hafi 20 turahindura tujya muri ntuza, tuva muri 4-4-2 tujya muri 4-3-3. Byose byatumaga tushobora kuhindura uburyo bwo gukina. Ndashimira rero abasore banjye babitwaye neza, cyane cyane abaje basimbuye baje bashyiramo imbaraga. Rero ikintu peut-être kitari positif ni uburyo ni precipitation imbere y'izamu. Usanga kenshi ari za situation dushobora kubonamo amokasiyo meza, umuntu ashobora kuyapuya n'undi muri yindi, cyangwa usanga ashaka gushota ashotera kure. Rero ni question kugerageza kubaganiriza nkabaremamo icyizere cyatuma bongereza kuba creative mu ntuza muri zone de finition. Ntabwo rero n'abandi barakora nabi, urumva deja ni c'est un nouveau recrue wongereje imbaraga mu bandi, kimwe nk'abandi baje nka Landry na Mane, cyane cyane Juma wakinye match nziza cyane. Rero tugomba kugira iki, tugomba gukomeza kubategura kugira ngo dufite match zirenze 9 mu match 9 mu minsi hafi 30 cyangwa mu kwezi kumwe. Urumva ni match nyinshi, ni hafi nyuma y'iminsi ibiri tugomba kugira match. Urumva ko dukeneye abakinnyi bose, haraba umutabo uyu n'umunsi ejo muzabona. Rero bikeneye ko tuzagenda tugerageza dukora amarotasiyo kugira ngo umubiri ugende uruhuka. Ariko nishimiye aba basore ukuntu baje kandi bitwayemo neza. Ndagerageza nshaka uburyo nakora equilibre cyangwa balance muri abo bakinnyi kugira ngo tugende dukina neza kandi bose babifitemo uruhare kandi dushaka n'amanota. Urumva ko ni ibintu bitoroshye, ni ibyo nakwita ni exercice ikomeye, ni exercice igize kugira ngo uno munsi hakine bamwe abandi bazakina ejo kandi byose bibonemo amanota, kandi ari bashyashya bagomba kwiadapta muri iyo situation. Urumva ko ni exercice ikomeye ariko nibaza ko bizagenda neza. Kenshi ni za critique dukora ku bantu, ariko rimwe na rimwe hari igihe twibeshya kuri critique z'abantu. Umuntu niba ngiye imyaka wibonera mu kibuga, ushobora kuri mutoya ntubyitwaremo neza, ukaba mukuru ukabyitwaramo neza. None iyo myaka washaka uwo ushatse umukinnyi, washaka uwo, washaka umutoya witwara nabi cyangwa washaka umukuru witwara neza. Rero nibaza ko twagerageza kujya dutuza cyangwa twitondera ku magambo tuvuga yo kujije abantu, ariko niko bimeze ku isi. Hari abantu bari turahari kugira ngo abandi bavuge, turahari kugira ngo abandi bagire ibyo bakritika, ariko nta kibazo. Nibaza ko niyo mpamvu abasportifu tugomba kugerageza gusupporta iyo ntuza, tukagaragariza abantu ko atari imyaka ikina cyangwa atari uno munsi niba bitakunze ejo bizakunda.